Hari umuhanzi witwa Israel Mbonyi abamisi bo mu Rwanda bose baramurota yabereye Mbonyi cyangwa umuntu wese ategereje umukobwa Mbonyi azatwereka birakoye azaryumaho ariko Mbonyi nawe akavuga ati nuko mutegereje umukobwa azabereka nanjye ntegereje umukobwa Imana izamitiramo yavuga ati uyu niwe nguhaye tiva murungano ushingurwa nk'abandi bagabo Mbonyi rero yongeye atumena mikizwa cy'ibyishimo arongera shimangira kare mu hanzi wa mbere ukomeye muri no Rwanda rw'imisozi igihumbi uri kuri hit ufite amafaranga akora bitaramo bitikitabirwa uva hano ajyaha ajyaha avuye muri Kenya kuri ubu ngo bagiye kujya hera hasi ameze neza cyane umva ibimubayeho na ubwe nagavuga nagabyumvisha ko nubwambere je gutamira mu bihugu tumaze kuvuga Kenya nubwambere aziyeyo hanyuma ubu ngo yageze muri Uganda nambwa koragashya rimwe ijoro rya tariki 21 nisha kwita cy'uyu munsi nyuma 21 nibwo Israel Mbonyi yageze mu mujyi wa Kampala ahasanga ategerejwe n'abantu benshi dore ko afite igitaramo kiza kwita cy'uyu 23 ni muri iyi weekend kwa gatanu nibwo azahataramira mbere yuko yerekeza mbarara mbarara iteki 25 urumva ko weekend ari bize Uganda arayifite cyane hanyuma mbonyi yacyigira ku kibuga cy'indege cya Entebbe mbere yo kwerekeza muri hotel ya cumbi cyangwa se igomba kumucumbikira Israel Mbonyi yavuze ko yishimiye kuba agiye gutaramira muri Uganda igihugu yasanzwe ajyamo agiye gusura inshuti n'abavandimwe mu bantu baherekeje Mbonyi akaba ku mukanote ku ruhande harimo uwitwa David Bayingana Muyoboke Alex abangana baherekeje Mbonyi hariye Kampala hanyuma ibindi agarutse muri iki kiganiro agaragaje ko kuri section comment wirekure ikindi agarutseho avuze ko ari ubwami yishimiye gutamira muri iki gihugu harimo umuhanzi washyiriwe n'abarimo witwa Levison yamwakiriye muri press conference agiye gukoreramo hariya Uganda bwagana nk'itangazamakuru ndetse n'abakunzi benshi muze kubona video urabona ko bamuhaye n'ibendera rya Uganda nyine baramwakiriye iwabo harimo Mbonyi agiye gukorera muri gitaramo muri Tanzania muri Uganda nyuma yo kuva muri Kenya ndetse andi makuru ahari nuko avuga ko mu minsi iri imbere agomba gutamira muri Tanzania ibikiri niba ari gitaramo bizenguruka akarere ka Afurika y'Uburasirazuba yatangiriye I Burundi muzikatera meyo interest ya kurebye resource ubu ngo ageze muri Uganda Tanzania naho haratahiwe Mbonyi no kubimeze umukozi w'Imana Israel Mbonyi cyangwa umva kabeze neza hanyuma none mbibutse ko no kuri Noheli nabwo afite igitaramo ikindi kintu nashobora kumfirma nuko mu minsi iri imbere muzamubona muri Rwanda shima Imana ya igitaramo cyangwa se igiterane kizabera amahara muri stade amahoro azavuga mu nabo arimo kirizo ndasingwa ndetse n'andi atandukanye n'abavuga butumwa batandukanye hariya muri stade amahoro ese ho bizagenda bite naga igitaramo kiba yagomba kubafasha nyine gushima Imana cyangwa se kuganira n'ababwiriza butumwa batandukanye bazaba muri iki gitaramo barimo na Paul Kitwaza na bazaba hari cyane so Mbonyi no kubimeze muri Uganda urumva ko ibintu bimeze neza kuri we kwataramira ibitaramo bijya kuri bibiri I Burundi hakuri ibitaramo bibiri Uganda hakuri bibiri Kenya hakuri kimwe hari n'ikindi bamwongeje twagarutse mu minsi yashize kigomba kuzaba mu minsi iri imbere hanyuma kurishyo Tanzania ninde wundi mwanzi tuzabona uzakora nk'ibingibi Mbonyi arimo gukora ese Bruce Ben bazifata bazenguruka East Africa bikunde Bruce yagiye I Burundi birakunda The Ben na Joe bigenda neza Kenya bimeze bite Bruce na The Ben mamaze gukora ibitaramo I Uganda ariko mu tubari not muri stade nange ibyo ndi kuvuga sindi kubibara nago abigiranye n'ingi nange ibyo nakubwiraga ko bitabarwa Nago tubijyanye. Yo nini mikino ya gicuti naga ari mikino yo gutana amanota 3. Nago ajye muri comedy store n'undi ajye muri stade ajya urinzi ngo ibintu bigiranye. Ese tuzukubona muri Kenya. Hanyuma makuru agezweho kano kanya. Perezida His Excellency Paul Kagame na Madame Jeannette Kagame bakurikiye umukino wa Lebanon cyangwa se wa Libani n'Ubwongereza mu ijonjora ry'ibanze ryo gushaka itike y'igikombe cy'isi cya basketball y'abagore mwaka 2026 uyu mukino uri kubera muri BK Arena urakurikirwa n'uhuza u Rwanda na Argentine saa mbiri za nijoro aho ngaho harimo na bwiza byanze bikunze uyu mukino His Excellency nawe wa kabiri arawureba ni inshuro ya mbere agaragaye mu ruhame mu buryo bw'imyidagaduro nyuma yuko tumutoye ejo bundi n'abanyarwanda twongera tukemeza ko tumutoye kongera kutuyobora muri manda y'imyaka 5
Dukomeje rero niyo nkuru ya Israel Mbonyi. Mbonyi rwose statistique afite imibare n'ibimenyetso zimwemerera kuba uwa mbere. Bimwemerera kuba umuhanzi wa mbere not mu Rwanda gusa, apana mu Rwanda gusa. Bimwemerera kuba umuhanzi wa mbere uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana mu Rwanda, akaba uwa mbere Burundi, akaba uwa mbere muri Congo, akaba uwa mbere Tanzania, muri Kenya, muri East Africa, akarenga East Africa akajya mu bihugu byose bya Afrika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Na muhanzi umurusha statistique, na muhanzi umurusha imibare n'ibimenyetso. Ibitaramo na Diamond ntarabikorerega yakozwe wasa festival zinguka Tanzania, that's good thing. Uganda agiye inshuro zingahe? Kenya kuri ibitaramo bingahe? Ibunda agiye inshuro zingahe? Ikibazo gikomeye cyane rero, Congo agiye kangahe? Uyu mugabo Mbonyi kugira ngo afate East Africa byihariye by'umwihariko Tanzania na Kenya, yakoresheje tekinike yo kuririmba igiswahili cyinshi. Inshuro ya mbere yarimbye mu giswahili, inshuro ya mbere yarimbye mu giswahili, agakora indirimbo akayita Nina Siri. Imuhesheje ibyo bitaramo byose n'ibyo bihembo byose. Aka kanya ategerejwe nako yageze i Buganda, yageze mu Kampala ariyo kuri Rugogo Cricket, afite n'igitaramo Mbarara. Ese Mbonyi araza gukoresha tekinike nk'izo yakoresheje muri Tanzania na Kenya n'i Buganda basigira indirimbo iri mu Kiganda? Uganda bumva icyongereza n'igiswahili, akwiye nka kuri ikiganda akora icyongereza niyo yamufasha cyane kurushaho, kuko iyo ngiyo niyo yagira kure cyane ikarengana Uganda ikagera aho Nigeria hose, ikagera mu bindi bihugu byagutseho. Simbona byaba byiza ko ziye iyi kiganda ivuga Uganda ahubwo agombye gukora icyongereza kuri icyo bumva cyane. Noneho abanyakenya n'abatu mu giswahili bakumva iyo ngiyo y'icyongereza, aho bari ni za Nigeria n'ahandi nawa kumvira indirimbo y'icyongereza, kuko kene kwa ukanyina ka muri Afrika na igiswahili cyo nyine kiramugezayo, hakenewe icyo cyongereza cyangwa se icyo gifaransa. Ariko none habanze icyongereza cyane, icyo kibuyeho le fixe ni mwana n'umwanzu mwakiri hariya byanze bikunjura musigira ku rabo. Nimuze kureba amafoto no kwa mwakiri mu press conference bari kumwe nawe yishimiye cyane ko le fixe n'umwanzu wa mu Rwanda cyo nyinshi ikinyarwanda kivuga neza. Ahubwo kuki imbere batigeze banahuza ngo bigire ahanga? Iyi niyo nshuro agiye kumufatirana nawe bakaba yamusigira ku rabu, nata mukuru ahanga bizagorana. Ubu busesenguzi tugenda twongeramo n'ama update cyangwa se inkuru ziba zigezweho kano kanya. Mbwire ko hari mu karere ka Rubavu Etincelles FC iri kugirana ikiganiro n'itangazamakuru, aho ubuyobozi bw'ikipe buri kugaragaza aho bageze biyubaka intego z'uyu mwaka, abakinnyi bashya ndetse n'imyambaro mishya izakoreshwa muri uyu mwaka w'ibikino 2024-2025. Ngira ngo urabyibuka Etincelles FC umwaka ushize abafana bayo bazanye ibyapa kuri stade basaba His Excellence Paul Kagame kubakemurira ibibazo bafite muri iyi kipe, bavuga ngo abayobozi akarere ka Rubavu ngo kamanuye ikipe. Ikipe iramanutse bya bintu byinshi byafashwe nk'imyigaragambyo, ubundi buri yandi kuba bifasha abantu bamwe. Hanyuma mu kanya nawe mbabwiye ko His Excellence na madamu bari kureba basket muri BK Arena. Majoro y'igikombe cy'isi cya basketball, ariko nanone bicaranye n'umuministre mushya wa sport. Oh my god, iyi niyo foto ya mbere ministre wa sport mushya ugiye hanze yatangiye kugera mu bikorwa by'akazi ke. Ni imikino itangiye arahari bwaramaze kurahira yasijya kureba ino mikino. Umwumva inshuro agize amahirwe yo guhura na perezida, urumva agiye kugaya avuga ati bimeze bite, urumva akazi katangiye neza uko arimo neza cyane, ko ejo nibwo habaye herekanya buhasha hagati ye na Aurore Mimosa. Uyu nguyu akaba yitwa Honorable Richard Nyirishema, asanzwe ari vice perezida muri Ferwaba, federasiyo itegura amarushanwa basketball mu Rwanda. Ubwo ni Ferwafa yacu muri football. Hanyuma ariko nanone buriya Ferwaba ngo hari undi muntu wari uherutse kuvamo abameya. Nabonye umwe mu banyamakuru w'imikino abisesengwa avuga ati Ferwaba itanga abayobozi, yatanze umumeya aka kanya none vice perezida wayo agiye kuba ministre, ati muri Ferwafa biri he ko mwebwe muvamo mujya kuri bench? Abo bamuhire bari he bari ba SG muri Ferwafa? Niyo mpamvu Ferwafa itegura ibintu bikaba binini. Twesubiriye kuri Mbonyi, ibyo tubihariye Fasi na mugenzi na Leonidas Musibo Sports. Leonidas ubwo urumva ko Mbonyi nuko bimeze, ikintu navuga ni kimwe, Davis nyine agire kuna mu profita bakorane
indirimbo yazatuma nyine izasa nubwo izatuma sigirana ibiga hari muri Uganda kungana n'ifite n'andi ako bituramo nk'ibinjibe ikintu kizakurikiraho no kumpressinga bakamwereka ko nyine yabahaye umugisha cyane ko nabonye baba bishimiranye ko bahuriye hariya Mbonyi itarabo byagiye gukora hariya cyamwe cyo kwa gatanu kiri kiri ku cyumweru cyo 2025 bitaramo binini ugisigaye no kureba tenets meze gute gusa muri cyo nabonye yakiriwe itangazamo ko byari hariya abantu bari hariya bikwereke urwego Mbonyi amaze kugeraho twabonye umushize de Benanjye yo nawe yakiriwe n'abantu benshi akizi nicyo ragiye nago twamenye ubuje ipfu byagenze Mbonyi ubu ngubu arimo arazamura ibendera ry'igihugu ahageze turavuga ati wa muhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana wo mu Rwanda akona ko bakonjiraho u Rwanda rurakomeje kuzamuka ariko muri iki gihugu dusigaranye indi challenge nyuma ya Mbonyi nindura duhagarara none hakurikira honde ni The Ben ni Mugisha ni Tayo wacu cyangwa gospel akomeza uyobora hajye wa Chris Anderson ukoresheje imibare n'ibimenyetso gospel akomeza uyobora nk'uko asanzwe isanzwe iyoboye turabizi twese ibitaramo bya bato bose babireba ba emewe imana batonzi turabizi kira gitaramo cya ibitaramo bya Pasi y'Abizimana byabaga kuri Pasca azana sinaci kunshuro ya mbere turabizi ibitaramo by'amakorali na Roboti turabizi ibitaramo byira korali y'abadive yitwa Ambassadors of Christ turabizi ibitaramo bya ngaruka mwaka bya korali do Kigali ndi kukubwira wenda abanza ko ndirimbo zo kurana no guhimbaza Imana nyine uburyo barenze show busy kora secular music kintu gihari ni kimwe nyuma yabo bantu bose haje Mbonyi Mbonyi nawe mu myaka ingahe haje undi muntu umwe akora challenge irenze iyo Mbonyi yateguye Krizo na Singwa akoze umwaka umwe yujuje BKR na bo kumwe na imyaka ibiri rimwe bati nakoze imyaka 15 kuzuza ta Kigali ni ikibazo Riderman na Bulldog bakoze imyaka 15 kugira ngo ka Kigali yuzure cyagoranye bari kwitabaza ngo turi mu cyumba tubikore ku bya hip hop ni babiri ntabwo babizi neza niba bazuzuza ka Kigali abahanzi na ba King James baheruka ku murukuro nshinga album bagitangira umuziki kandi zagaze gusohoka yo abo bahanzi bakomeye nabo bari hit kano kanya niyo bakoze ibikorwa ba Bruce Melody bikurikizwa n'imijugujugu hari abandi sotera abanyamakuru bafite umucunguzi ninde kuri yisekira music ko nutwo dushya abahanga ukumva ngo afroga ko ukumva ngo kinya trap ukumva ngo trapish ukumva ngo drill still abo bantu ubwo bavuga ko babizanye ubwabo budacya kabiri batarabirwaniramo Groupe zirasenyuka amanywa nijoro akakanya Urban Boys na ihari akakanya Dream Boys na ihari akakanya Just Family na ihari akakanya KGB na ihari akakanya bakimaze n'abahari twabonye imbaraga za rwanda akakanya The Brothers na ihari akakanya Active Again yaje mu gitondo ku mbaraga za rwanda ko zari zingana tuzumvikaneho isekira irajya he hatari mu mwobo ngo haye jambo niba dakosora ikintu ngiye kuvuga bizagorana nyine izajya mu mwobo urimo kuvuga ikintu cya mbere ni kimwe ahangaha dukeneye imbaraga z'abashoramari muri Uganda abashoramari si bo bazizana nitwe tuzabashaka